Nyarugenge mu gihugu hose niyo komine yari ifite umubare munini w'abakonseye b'abagore, ariko abagore bane bose babaye ibikomerezwa bibi mu kwica. Uwa mbere ni Roza Karushara wayoboraga segiteri ya Kimisagara, abakuru mwese muzi Karushara. Yari umwicanyi ukomeye cyane ku buryo anahunga no mu nzira zose abanyuraga yagiye yica. Yafataga abatutsi, hari abo yagiye abamba ari bazima, hari abo yacaga imitwe akayimanika ku muhanda n'ibindi n'ibindi, ubugome burenze. Kimwe mu by'amateka ya jenoside yakorewe abatutsi agaragaza, muranabizi, nuko yakora mu bugome bwinshi burenze icyo umuntu ashobora gutekereza, kandi ugasanga muri buri karere hagiye hari umwihariko w'ayo mateka, nubwo hari byinshi ayo mateka ahuriraho. Ibyo byinshi nta n'ahandi biri ni mu mugambi wo gutsemba abatutsi. Iyo tuje mu gikorwa nk'iki cyo gushyingura imibiri imaze imyaka irenga 25 tutarayibona, mbona ko twatsinzwe, kuko inkiko gacaca itegeko rizishyiraho ryo muri 2001 kimwe mu byo ryateganyaga icyiciro cy'ikusanyamakuru, murabizi cyangwa murabyibuka. Icyo cyiciro cy'ikusanyamakuru cyasabaga ko abaturage batuye mu mudugudu cyitwaga serire icyo gihe bagombaga kwicara bakibukiranya abantu bari bahatuye, bakicwa, bakagaragaza amazina yabo, aho baba bariciwe byose, amatungo byose bakabivuga n'amazu. Ikusanyamakuru icyo ryateganyaga ko mbere y'imanza hagomba kwegeranwa ukuri kuko ibintu byagenze uko ubwicanyi bwagenze. Iyo rero tubonye iyi mibiri nk'uku, niyo tupashatse umwaka ushize wose mu Gahoromani hariya ikabuga, bigaragaza ko iyo fazi, icyo cyiciro cy'ikusanyamakuru hari aho kitagenze neza, ko hari ababeshye, hari abacecetse, n'iryo shyirahamwe ceceka ryari rihari. Icyo tukibuke, tukizirikane, kandi nkeka ko cyagombye no kugira isomo giha abadafite icyo bavuga kandi babizi. Ngiye rero mu kiganiro nyirizina, icyo natekereje kugaragaza hano ni ukugerageza kwerekana ko akarere ka Nyarugenge kimwe n'ahandi hose nk'uko nabivugaga mu kanya, hari umwihariko uhasanga iyo ugiye ucukumbura mu mateka ya jenoside yakorewe abatutsi. Mpere ku kirebana n'ubukangurambaga bwa jenoside. Kugira ngo jenoside yose ibeho bisaba ingengabitekerezo y'urwango n'iya jenoside, n'ibyari ya jenoside mu by'ukuri, ikigishwa mu bantu, hakagira abayakira, abayakiri bakanayikoresha. Mu bukangurambaga bwa jenoside rero, akarere ka Nyarugenge turabonamo ko habayemo inzego n'ibyiciro byabigizemo uruhare. Duhere ku itangazamakuru. Radio Rwanda yari radio y'igihugu, radio imwe rukumbi, ariko Radio Rwanda uretse no muri jenoside hagati n'iteka ryose ibiganiro yakoze byari ibiganiro byigisha urwango, bishyigikira amacakubiri, bishyigikira ubusumbane bw'icyo bitagamo, ndetse no mu gushyitamo abanyamakuru. Maze iminsi hari ubushakashatsi ndimo nkora kwerekana inzego za leta, ugasanga buri gihe inzego z'iperereza zarebaga abayobozi n'abakozi bajya mu kigo kandi bakandika buri wese icyo bamutekerezaho, bagahera ku banyeshuri bariho barangiza amashuri yisumbuye. Noneho ugasanga lisite y'abanyeshuri barangiza amashuri yisumbuye n'abakaminuza, buri wese bafite icyo bamuvugaho naho babona yajya, bagashyiramo n'ubwoko n'icyo baheragaho, kanaka ni umuhutu, umusinga cyangwa binini. Noneho iri tangazamakuru rya Radio Rwanda rero, abanyamakuru ba Radio Rwanda nabo babaga ari abantu batoranyijwe kandi ko bemera iyo politike y'amacakubiri ya leta. Byarantunguye, benshi bakanavanwa no muri universite ya Nyakinama yari mu Ruhengeri. Abanyamakuru benshi rero niyo mpamvu muzasanga ariho bari barize, barimo Ferdinand Nahimana wayiyoboraga, we yaranahigishaga muri iyo kaminuza, amaze no kuba umuyobozi wa Radio Rwanda wa Renfort,
akajya bari we ufata umwanzuro n'icyemezo cyo gushaka abanyamakuru bahuje ubutagondwa nawe kugira ngo abahe akazi. Uwabaga atari intagondwa baramwirukanaga bakamusezerera. Nuko hasigaye rero abanyamakuru babi barimo ba Jean Baptiste Bamwanga. Uyu Jean Baptiste Bamwanga muri jenoside hagati yasohoye ibiganiro bibi cyane, niwe wari usigaye ayobora ibiganiro bya politike, agatumira abayobozi barimo bakora jenoside kubuza kubyigisha kuri radio, barimo bakaramira, barimo bambonye umutwa shingiro n'abandi. Akaba witwaga Frodward Ntawurikura, Flora Kampayana we yandikaga mu mvaho. Abazashobora kubona imvaho z'icyo gihe muzabona inyandiko mbi cyane guhera muri 90 z'uyo munyamakuru Flora Kampayana wakomokaga muri komine Kibirira hariya mu karere ka Ngororero. Akaba n'abandi n'ubu bakiriho. Augustine Karekezi ntabwo dutinya kumuvuga, muzamumva kuri radio Ijwi rya Amerika, n'ubu aracyayobora ibiganiro, afite icyo yigisha abantu niko abikeka, ariko nyamara na muri jenoside mu kwezi kwa 4 kwa 5 yayoboye ikiganiro Rutwitsi nacyo cyahamagariraga ko abahutu bagomba gushyira hamwe bakarwanya umututsi kandi bakica ngo inkotanyi aho bayibonye yose. Kumva umunyamakuru nk'uwo akiri kuri radio y'Abanyarwanda bumva n'ubwo ivugira mu mahanga ni ikintu kibabaje. Abo banyamakuru rero ni nabo bavuyemo bagiye kuri RTRM nayo yabaye mu karere ka Nyarugenge. Abenshi mu banyamakuru ba RTRM, abantu dukunze kwita radio Rutwitsi ni nabyo, muzasanga baravuye muri Orenfor barakoze kuri radio Rwanda, kuko Orenfor na RTRM ntibyari bitandukanye mu by'ukuri. Amayeri bakoresheje ni ukuyita ko yigenga, ariko yaba iminara yakoreshaga baba abatekinisiye bayo bose bari aba Orenfor. Umutekinisiye wabo wari ukomeye Joseph Serugendo wanakatiwe n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha akagwa muri gereza, yari n'umutekinisiye wa radio Rwanda akajya akorera izo radio zombi. Abandi banyamakuru barimo ba Noheli Hitimana, Joel Hakizimana, Gaspard Gahigi, Anania Nkuruziza, abo nabo ni abanyamakuru bari kuri RTRM ariko barabaye n'abanyamakuru ba Orenfor. Bamwe muri bo yewe muri 1994 bari bakinahembwa na Orenfor nubwo bakoreraga abo bombi. Bikabereka rero ko inzego za leta zitangazamakuru zagize uruhare kandi zifite icyicaro mu karere ka Nyarugenge mu gukwirakwiza ingengabitekerezo ya jenoside na jenoside ubwayo. Iyo tugenda no mu mateka ya kera 59 63 muri iyo myaka, usanga nanone hariya mu gace ka Nyamirambo abayoboke b'ishyaka rya Inari bari bahari, baratotejwe cyane baranicwa, hanyuma abapfakazi bababuzwa amahoro. Mu buryo byagezaho umupadiri umugiraneza witwaga Reginald Grender arabubakira ku Mumena, ariko amaze kubakira ku Mumena abakecuru twashoboye kuganira babayeho nabi, bahora muri za interrogatoire za maneko, batumizwa batotezwa. Uyu mupadiri nawe Reginald Grender ahagirira ingorane cyane kubera ko yafashije abapfakazi b'abatutsikazi. Ibyo nabonye dokima ya ambassadeur wa Umubiri icyo gihe. Noneho ageze muri konje Presidence ya Repubulika hano mu Rwanda, bandikira ambassadeur y'u Rwanda mu Bubiligi bamubwira ko ibyangombwa bya Padiri Reginald bigiye kurangira, ko nibirangira batazabyongera kugira ngo atagaruka mu Rwanda gufasha abatutsi. Byamusabye igihe kirenga umwaka yinginga ahenda biza gushoboka arongera agaruka azizwe icyo ngicyo. Ariko Abanyarwanda bajya bavuga ngo indi byara mweru na Muhima. Uyu mupadiri Reginald Grender yari afite undi bavindimwe witwa Leopold Grender. Uyu Leopold Grender we yari umuparime utuzuye ku buryo bari abantu babiri batandukanye. Leopold Grender ni umwe mu bashinze ishuri ryabaga Nkumba hariya mu Ruhengeri bita Giskapa mu manza za Arusha. Ni umupadiri wera yagiye gushinjura General Augustine Bizimungu, ari umupadiri, akavuga ko Augustine Bizimungu yari umuntu mwiza, niko amuzi ko adashobora kwica, nta jenoside yagiyemo. Nyamara murumuna we mwumvise ko ubumuntu bwamurangaga. Nyarugenge
ubu turiho turagerageza kuzareba uburyo ibi byose mbabwira aha hantu hagiye harangwa amateka twahashyira ikimenyetso kitabuza iterambere gukorwa, kitabuza ibikorwa by'amajyambere kubakwa, ariko hakagira ikimenyetso gito kigaragaza amateka ya jenoside y'aho hantu. Hariya hantu umujyi wubatse ubu ngubu, ya nzu nziza uzi ko ariho hahoze perezidansi, hahoze urwego bitaga sesera, Service Central de Renseignement, yakorewemo icarubozo ku buryo burenze kamere. Kapiteni Nsimbikangwa Pascal n'abandi niho bakoreraga muri perezidanse, bahagiraga ibiro, uwahinjiraga kugira ngo azahasohoke yabaga ari amahirwe adasanzwe, no hasohokaga yahavanaga ubumuga buremereye. Umva ahantu nk'aho niyo hajya inzu y'iterambere, wareba akamenyetso hashyira kabigaragaza icyaharanze, twumva byafasha no kugira ngo urubyiruko ruzajye rumenya ko ayo mateka uko yabaye n'uko yagenze. Muri Nyarugenge nanone murumva ko ubwo ni ku nzego z'ubuyobozi bukuru ndetse n'iz'umutekano habaye serivisi ya gendarmerie yitwaga criminologie. Iyo serivisi ya criminologie yahawe amazina menshi, bamwe bayitaga fichier central. Kuyita fichier central nuko ariyo yakorerwagamo urutonde rw'abantu babaga badashakwa na leta cyangwa se amabandi, ariko urwo rutonde ruza kubangikanywa n'urundi rwo rwari urutonde rwo gukora liste y'abatutsi batuye mu mujyi wa Kigali, bakanabishyira mu buryo bw'ikoranabuhanga bwa informatique. Ibyo byatangiye muri 1992, bitangirwa n'abasirikare bajandana b'Abafaransa 4 bari bayobowe n'uwo ari major, icyo gitwaga Major Michel Robardet. Uyu Michel Robardet ubu ari mu Faransa, yaratashye iwabo, yirirwa abuza amahoro umuntu wese utinyutse kwandika agaragaza uburyo jenoside yateguwe, uko yakozwe, kwerekana uruhare rwa leta ya Habyarimana, ariko cyane cyane no kugaragaza uburyo Abafaransa bafashije iyo leta. Yirirwa bajyana mu nkiko. Hari umugabo witwa Emmanuel Katiye, n'ubu mu cyumweru gishize, hashize ibyumweru 2, yari mu nkiko ahitwa Nîmes aburana n'uyu mugabo, amuhora gusa yuko yagaragaje ko izi liste z'abatutsi zateguriwe muri gendarmerie, muri service ya criminologie yakorwaga n'abajandarume b'Abafaransa kandi bazwi, harimo nawe. Kandi gitangaje ugasanga urwo rukiko rwa Nîmes umucira urubanza ni nawe, n'umwe mu ba expert b'urwo rukiko nyirizina, n'umuhungu warukoramo, ku buryo n'uwe Emmanuel Katiye yagerageje kugaragariza urukiko ko uwo muntu adashobora kuba umuburanyi nyawe igihe akora muri urwo rukiko, ariko rubitesha agaciro. Izo liste nababwiraga nizo guhera muri 1990 mu mpera za 1993, ariko cyane cyane mu 1992 na 4 mu kwezi kwa kabiri zatangiye gukoreshwa bareba aho abatutsi batuye, cyane cyane abari bafite imirimo n'abacuruzi bakomeye, kugira ngo kubica bizaborohera. Hifashishijwe izi liste zakorewe mu service ya criminologie yarashyizweho n'Abafaransa, ariko ikaba no mu bajandarume babagamo harimo na Major Munyakazi Laurent. Aka karere yari komine Nyarugenge, uwayiyoboraga ubwo ngeze mu nzego z'ubuyobozi bwako yari witwa Bizimana Yohani, amazina yarasa n'ayanjye, kiburaho ni Damascene gusa. Ariko uyu Bizimana Jean nawe kandi yari umuburugumesitiri mutoya, yari afite imyaka 38 muri jenoside, ariko nawe yamaze abantu. Ubu we aranakatiye, yaraburanye, aratsindwa, icyaha kiramuhama, akatiye igifungo cya burundu, afungiye muri gereza ya Nyanza Impanga. Wajya noneho ku buyobozi bwa prefecture y'umujyi wa Kigali, Colonel Tarisisi Renzaho niwe wayiyoboraga, nawe wari umusirikare mukuru, agafatanya ubuyobozi bwa prefecture no kuyobora icyitwaga autodefense civile. Autodefense civile yari amatsinda yashyizweho kugira ngo akwize intwaro mu baturage, kandi atoranye abo bitaga abahutu b'ibikorokoro, kugira ngo bashobore kwigishwa izo ntwaro no kwica. Buri prefecture yagiraga umusirikare mukuru uyobora ikibito autodefense civile. Colonel Renzaho rero yabifatanyaga kuyobora prefecture ndetse akayobora n'iki cyitwa autodefense civile, wasangaga hose mu gihugu. Gitarama yayoborwaga n'uwitwa Major ukurikiye Yezu Jean Damascene, i Butare ikayoborwa na Colonel Alphonse Nteziryayo,
ndetse yafatanyije na Colonel Simba, ariko Simba baza kumushinga cyane cyane Gikongoro, wajya Cyangugu ikayoborwa na Colonel Claudien Singirankabo, n'ahandi nababarondorera buri prefecture yagiraga uwayo, kandi bose bari abofisiye bakuru guhera ku ipeti rya majoro kuzamura. Uyu Tarisisi Renzaho ngira ngo murabizi, kubw'amahirwe urukiko mpuzamahanga rwa Arusha rwaramukatiye ku itariki ya mbere z'ukwa kane 2011 igifungo cya burundu. Nyarugenge mu bigo bya gisirikare yari ifite ikigo cya gisirikare gikomeye kiracyazwi n'ubu ngubu ka Kigali, n'abana bari bataravuka n'ubwo bohaje ari muri kiste, amazina ari barahinduka, ariko baracyavuga ka Kigali. Iriya ka Kigali yabereyemo amarorerwa menshi, yari ifite niho habaga abasirikare benshi, hanyuma igakurikirwa na Kanombe mu rwego rw'umubare, ariko bari bafite batayo imwe muri batayo zari zikomeye yitwaga batayo de reconnaissance, cyangwa se ni nka batayo yari ishinzwe ubutasi. Iyi batayo yayoborwaga n'umumajoro uvuka muri Kigali ngari muri commune Musasa witwa François Xavier Nzwonemeye, akungirizwa na kapiteni Innocence Gahutu uvuka Cyangugu. Aba basirikare bombi baburanishijwe n'urukiko mpuzamahanga rwa Arusha. Kapiteni Innocence Gahutu akatirwa imyaka 20 aza gufungurwa itarangiye. Nzwonemeye yakatiwe imyaka 20, hanyuma bigeze mu bujurire wa mucamanza Meron wa guhora barekura nawe aramurekura. Ariko iyi batayo niho hantu hagiye hakorerwa itotezwa, iyicarubozo kimwe n'iryaberaga muri criminology. Komisiyo y'u Rwanda y'uruhare rw'Ubufaransa muri jenoside muzi yari yaritiranya kwigendera mu cyo yoboraga. Mu bushakashatsi yakoze twabonye inyandiko za procès verbal zigaragaza uburyo Colonel Bernard Kisak, wari umusirikare w'Umufaransa ushinzwe ubutwererane muri ambasade y'Ubufaransa, yafatanyaga n'abo bofisiye ndiho mbabwira mu gukora interrogatoire abatutsi babaga bafashwe mu bitwaga ibyitso, bikabera muri ka Kigali. Bamwe baranahicirwa, bamara kwicwa bakajya kubajyana muri morgue y'ibitaro bikuru bya Kigali, byitwa ko ngo bishwe n'indwara, kandi nyamara bazize inkoni n'indembo bakubitishaga n'ibindi byabaga byakorewe ahangaha. Iki kigo cya ka Kigali nanabyibutse murabizi, ni nacyo cyiciwemo abasirikare 10 b'Ababiligi bari barinze nyakwigendera Minisitiri Gatwiringiyimana, kandi abamwishe nabo bavuye muri yo ka Kigali. Ni naho mu ijoro ryo ku itariki 6 z'ukwa kane indege ya Habyarimana igimara guhanurwa, habereye inama nini yayobowe na Colonel Bagosora yo kugena uburyo jenoside igiye kwihutishwa. Jenoside yari yarateguwe, ariko mu gutangira kuyihutisha inama ya mbere yabereye muri ka Kigali hafi ijoro ryose ryo ku itariki 6. Hariya mu karere ka hafi ya Nyamirambo uzamutse kuri Mo Kigali, bari barahashyize batayo yindi ya gisirikare ikomeye yitwaga batayo Huye. Iyo batayo Huye yabanje Kibungo, n'iryo zina n'iryaho, yabaga Kibungo. Noneho bayizana muri 1993 inkotanyi zibutse igitutu, muri buka ko ari bw'inkotanyi zaje zikagera hari Ishyorongi. Noneho batayo barayizana kugira ngo ifashe abasirikare bari muri Kigali. Ariko iyi batayo impamvu nyivuze, igice kinini cyane cy'ubwicanyi bwakorewe Nyamirambo kuri Paruwasi, mu Bafurere, kuri Stade Mumena, mu bice bya Nyakabanda, Biryogo, cya hafi, aba basirikare bagizemo uruhare rukomeye cyane mu kwica abantu. Bayoborwaga n'umumajoro ubu ngubu mu Bufaransa witwa Faustin Ntirikina. Uyu majoro Faustin Ntirikina yari n'umuntu wize, yari majoro akaba na engineer mu bintu bya tekinike. Kubijyanye rero n'itangwa ry'intwaro, noneho muri financement y'intwaro, akarere ka Nyarugenge kubera imiterere yako, kubera inzego zari zihari, ni naho usanga amafaranga yakoreshejwe mu ntwaro igice kinini cyaravuye kuri buriya butaka, nubwo yari ya leta. Amabanki manini akomeye niho yarari, tubereye kuri banki ya Kigali na n'ubu yitwaga Bakari, yayoborwaga na Pasiteri Musabe, Beseri,
izo banki zose niho zari ziri, kandi abaziyoboraga bose bari abantu bo mu kazu, abahutu b'intagondwa bari baratoranyijwe kugira ngo bafashe mu gutanga amafaranga yahawe interahamwe mu igurwa ry'intwaro no mu kuzigisha. Guverinoma y'isi y'abatabazi yari iyobowe na Kambanda, murabizi. Iyo guverinoma nayo yashyiriweho ku butaka bw'akarere ka Nyarugenge. Ibi byose ndagenda bibaha, murabona ni ibimenyetso byinshi byerekana uburyo kariya karere nyakubahwa meya ni umurage mubi babahaye, bisaba kurandura, ariko habereye ibintu bibi cyane mu izi nzego zose. Iyi guverinoma y'isi y'abatabazi y'abicanyi yashyizweho ku itariki 9 z'ukwa 4 1994, ishyirirwaho hari ambasade y'Abafaransa, biyoborwa na ambasaderi Jean Michel Marlot. Ni nawe wagize uruhare mu kugena abaminisitiri bajyaho, deja bakanatubwira ko abajyagaho yagombaga no kubemeza, ariko niho yashyiriweho rwose, ira naho birahakorera. Yari igizwe n'abaminisitiri 22. Muri abo baminisitiri 22 bari bagize iyi guverinoma, 15 bakurikiranywe n'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwa Arusha. 9 muri bo icyaha cya jenoside kirabahama. Amazina yabo ngaya: Kambanda Jean wari minisitiri w'intebe we yanemeye icyaha, ahanishwa igifungo cya burundu. Edouard Karemera wari minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Eliezer Niyitegeka wari minisitiri w'itangazamakuru. Emmanuel Ndindabahizi wari minisitiri w'igenamigambi n'imari n'igenamigambi. Jean de Dieu Kamuhanda wari minisitiri w'amashuri makuru n'ubushakashatsi. Kaliste Nzabonimana wari minisitiri w'urubyiruko n'amashyirahamwe. Aba bose mbabwiye uko ari 6 bahanishijwe igifungo cya burundu. Hakaba abandi: Augustin Ngirabatware wari minisitiri w'imigambi ya leta, igifungo cy'imyaka 30. Paulina Nyiramasuko wari minisitiri w'abagore, igifungo cy'imyaka 47. Kaliste Karimanzira nawe wabaye minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu. Muri jenoside habayeho minisitiri w'ubutegetsi bw'igihugu 2, habanje Karimanzira hanyuma asimburwa na Karemera, kuko yayoboraga Munyazesa Faustin yari yahamye muri Tanzania. Karimanzira yakatiwe imyaka 25 yanaguye muri gereza afunze. Hanyuma n'undi mu minisitiri Agnes Ntamabyariro wari minisitiri w'ubucamanza, unakibaza n'imanza bacaga icyo gihe arizo. Uyu we afungiye hano mu Rwanda, nawe urukiko rukuru rwamuhamije icyaha cya jenoside. Agnes Ntamabyariro mubabwiraho gatoya, abo wenda twari kumwe dushyingura i Karongi ku itariki ya 1 z'ukwa 7, murabyibuka namuvuzeho. Niho avuka muri komine Mabanza. Yagiyeyo muri jenoside hagati, ahageze asanga kuri bariyeri interahamwe ziriho zica abantu bakuru n'abasore n'inkumi, ariko zigasiga utwana. None babwira ati ariko se timurabaswa, murica abantu bakuru mugasiga abana kandi ari bejo bazabasimbura, timubari bumuheraho ntimugire n'umwe musiga. Ubwo utwana nabwo bajyaho bararimbura. Ni umugore aburana, nibuka ko nigeze kujya mu rubanza rwe. Kimwe mu mpamvu yatangaga agaragaza ko ngo ari umwere, yaravugaga ati jewe data yari umuhutu ariko mama akaba umututsikazi, ntabwo nashoboraga gukora jenoside kandi muri jewe harimo amaraso y'abatutsi. Ariko nyamara ntabwo ari byo. Iyaba umubyeyi koko aba yarakoze atyo, ariko siko byagenze, abamwicanye ruharo. Harimo abandi baminisitiri 2, Augustin Bizimana wari minisitiri w'ingabo, aracyashakishwa mu rukiko mpuzamahanga rushakisha. Gaspard Ruhumuriza wari minisitiri w'ibidukikije, aba mu Busuwisi. Abasuwisi bavuze ko ngo ibimenyetso u Rwanda rwatanze bidahagije kugira ngo abe yajyanwa mu nkiko, ngo ntibihagije. Kandi nyamara kuvuga ngo ibimenyetso ntibihagije ubwabyo ntibyumvikana, kuko duhereye ku rubanza rwa Kambanda Rusha wari minisitiri w'intebe, yemeye kandi ahamwa n'icyaha cy'uko guverinoma yose yarayoboye yagize uruhare mu gutegura no mu gushyira mu bikorwa jenoside. Guverinoma yose. Byashoboka bite ko minisitiri w'intebe ahanirwa ko guverinoma yakoze jenoside, ko inama zose zakorwa zateguraga zikanashyira mu bikorwa jenoside, hanyuma minisitiri bamwe icyaha kikaba abandi bakababera? Harimo n'abajyanye nawe i Butare nka Justine Mugenzi, Gitarama, Kibuye, gutanga intwaro no kwigisha uko jenoside igomba gukorwa.
birabereka ko urukiko mpuzamahanga rwa Arusha hari ibyiza bikeya rwadukoreye, ariko hari n'ibibi byadusigiye. Kugira umwere umuntu nka mugenzi ni akaga gakomeye. Ikindi twavuga mu karere ka Nyarugenge, reka noneho nze ku madini, niko abapadiri n'abapasitori baraha. Amadini nayo ashinzwe kutwigisha ubutabera, urukundo, Imana, amahoro. Ariko hariya niho hari icyicaro cy'amadini menshi cyangwa yose yari akomeye muri iki gihugu. Ariko abasenyeri cyangwa abayobozi b'ayo madini n'amatorero, icya mbere bashyigikiye politike yose uko yari imeze ya Habyarimana no guhera kuri Kayibanda, yose kuvuga ivangura, irondabwoko, urwango, iyo politike barayishyigikiye. Duhereye kuri Musenyeri Vincent Nsengiyumva wari arikepiskopi wa Kigali, yamaze imyaka irenga 10 ari muri komite nyobozi ya MRND ayobora komisiyo y'imibereho myiza y'abaturage. Kimwe mu byemezo iyo komisiyo yafashe kwari ukwemeza ko ikumira ry'abatutsi mu mashuri ari ryiza, ko ngo rigamije gukosora amakosa ya kera, ko ngo rigamije kurwanya akarengane, kandi rikumira abana ribabuza kwiga bazira icyo bari cyo. Nagiye fata abandi noneho n'abasenyeri bandi matorero nka Musenyeri Adonias Sebununguri wayoboraga diocese ya Kigali itorero ry'Abanglikani, ndetse n'uwari umwungirije witwaga Jonathan Ruhumuriza. Aba bashumba bombi nabo bakoranye bya hafi n'iyi leta ya Habyarimana, ndetse nyuma ya jenoside Jonathan Ruhumuriza we yaragarutse, banamuha kongera gusimbura Sebununguri kuba ariwe uba umuyobozi mukuru w'itorero ry'Abanglikani. Haba impaka nyinshi, nagiye mbona inyandiko zitandukanye z'abakristo b'Abanglikani babyangaga n'abandi babyemeraga, biza kugeraho ubwe yanditse ibaruwa ku itariki 5 z'ukwa 8 1994 asa nk'uwiyerurutse asaba imbabazi, ariko muri iyo asaba imbabazi ngo kuko yagiye mu izo nzego, ariko mu ibaruwa ye nta na hamwe yemera jenoside, avuga ko habaye icyo yitaga tragedy, ni ukuvuga akaga, habayeho akaga, u Rwanda rwahuye n'akaga, ako kaga katagira izina. Aracyari musenyeri kandi ni nyuma ya jenoside. Pasiteri Michel Twagirayesu we yayoboraga itorero rya EPR diocese ya Kigali, ariko jenoside yabaye ari Ikirinda. Ikirinda harakomeye ku bantu bo mu itorero rya EPR, kuko niyo paruwasi ya mbere yashinzwe mu Rwanda mu mwaka wa 1904 niba ntibeshye, bashingiwe Ikirinda. Uyu rero Michel Twagirayesu yari ahari, jenoside itangira ihakorwa ku itariki 14 z'ukwa 4, agira uruhare mu kwicisha abapasiteri bagenzi be, kuko hari inama bari bahakoreye abatutsi n'imiryango yabo. Bari mu muryango wose wa Pasiteri Mugemera, Aroni Mugemera, biciye umugore n'abana 7, bose bicirwa Ikirinda. Uyu mukuru w'idini rye ari mu babigizemo uruhare. Undi navuga we ukiriho, wenda zanjyana mu nkiko ejo kuko arabikora cyane, n'uwitwa Pasiteri Joseph Nsanzurwimo. Uyu Pasiteri Joseph Nsanzurwimo yari umuvugizi w'inama y'abatorero y'Abadiventiste umunsi wa 7. Yamaze igihe kinini akomoka icyangu ahantu bita Igihundwe. Ubu ngubu aba mu Bubiligi. Nabwo umuntu wese utinyutse kugaragaza amateka ye, niyo mpamvu ze nti kumujyana mu nkiko wenda n'ejo yabikora, umuntu utinyutse kugaragaza uruhare rwe muri jenoside ibyo yakoze bucya yamureze. Hari na televiziyo yitwa RTBF, ni televiziyo y'Ababiligi ya leta, abanyamakuru babo bigeze kuza baracukumura uruhare rwe, banagaragaza n'uburyo mu Bubiligi yashinze irindi torero, ariko iryo torero ugasanga rigizwe n'abajenosideri n'abakwiza ingengabitekerezo ya jenoside, bakabikora no ku munsi wo gusenga buri cyumweru. Akoranya abantu barenga 1000 mu mujyi wa Brussels muri iryo torero rye. Ariko iyo televiziyo nayo yajyanye mu nkiko, aranayitsinda, ayitsindisha ingingo imwe, kubera ko mubo yari yagaragaje, mubo abanyamakuru bari bagaragaje bafatanyije nawe, harimo Prefet Bagambiki Emmanuel wari prefecture ya Cyangugu, wisha abantu cyane muri Cyangugu, yanagiye Cyangugu amaze kwica abandi batutsi mu Bugesera, niwe wari super wari prefet wa Kigali ngari, ariko urukiko mpuzamahanga rwa Arusha mugira umwere. Noneho bituma pasiteri avuga ati
muranshinjanya na Bagambiki kandi Bagambiki yaragize umwere biravuga ko muriho muharabika ibyemezo by'urukiko noneho bituma abanyamakuru batsindwa kuri ako kantu konyine. Ariko uyu mupasiteri nawe ni umuntu w'intagondwa utari mwiza na buke na n'ubu ugikomeje iyo ngengabitekerezo ya jenoside mu kuyigisha kwikwirakwiza mu banyarwanda ndetse n'abanyamahanga bari mu mahanga. Idini ry'abayisilamu kera jenoside ikirangira hari abantu bajyaga batubwira ngo abayisilamu ntibishe, ugasanga barabijyana cyane kuri kiliziya gatolika n'aya matorero yandi, ariko nyamara sibyo. Aya madini yose yagize abajenosideri, agira n'abantu beza yose, agira abantu barwanyije ingengabitekerezo ya jenoside bamwe baranabizira afite, yagize abantu b'intwari ariko yagize n'abicanyi. Abayisilamu rero naho barimo mu bayobozi b'interahamwe harimo abayisilamu. Tunafashe urugero rumwe gusa, uwari uyoboye ikinyamakuru cyatwije urwango Ngeze Hasani ntabwo ari umunyagatolika, si umuporosi, ni umuyisilamu. Bigaragara rero yuko n'aya madini yose abari bayarimo uruhare nabo bararufite. Kandi ku musozo rero ndagira ngo ngaruke noneho ku nzego z'ubutegetsi, ndakoresha amagambo yabo, inzego z'ubutegetsi bwa komine ya Nyarugenge. Nagerageje gushaka nubwo umwanya nari mfite mu gitondo bari muke, nsanga hari abajyanama ba komine abo bitaga abakonseye. Abakonseye 8 mu bari menya bari 11 niba ntibeshye, 8 bose bakoze jenoside. Ngiye kwibanyuriramo. Umwe ni Karekezi Amuri Karekezi, murumva ko nawe ari umuyisilamu, niwe wayoboraga umurenge wa Biryogo, yari umujenosideri ruharwa, arimo ayoboye ubwicanyi muri uwo murenge we yarashinzwe. Nyirimanzi Gregoire wayoboraga umurenge wa Nyakabanda, ari naho iyi mibiri yavuye, nawe uyu ni umwicanyi ukomeye. Ubu we hari n'ibyaha yemera, bikaba byaratumye inkiko zimworohereza zimukatira igihano cy'igifungo cy'imyaka 30 arangiriza muri gereza ya Nyanza. Uwitwaga Mbyariyehe Gaburiyeri yayoboraga segiteri ya Nyarugenge hariya mu mujyi hagati. Uyu ari mu bayogoje cyane cyane hariya mu mujyi hagati muri quartier commercial ndetse n'ahandi, akanagira uruhare mu gutanga imbunda nyinshi. Barere afite n'abahungu be yabishoyemo cyane. Afite abahungu be babiri babicanyi nabo bakomeye, witwaga Gervasi Murangira bahimbaga Rasta, ndetse na Murengezi Gaburiyeri bitaga Gabi. Aba bahungu barazwi cyane mu bwicanyi i Nyarugenge bw'uyu mukonseye Mbyariyehe. Undi mukonseye ni Mbonyimana Stanislas wayoboraga segiteri ya Gitega. Uyu bamuhimbaga akazina kitwa Pepe Kare. Yari umuntu munini, uzi ko muri Pepe Kare n'umunyekongo munini. Uyu bari baramuhaye ku kazina, bikanatuma amenyekana kanarikoresha mu kwica kubera iyi notoriete yari afite. Tugeze rero nanone ku bakonseye abajyanama b'abagore, Nyarugenge mu gihugu hose niyo komine yari ifite umubare munini w'abakonseye b'abagore, abajyanama b'abagore 4. Ariko abagore 4 bose babaye ibikomerezwa bibi mu kwica. Uwa mbere ni Roza Karushara wayoboraga segiteri ya Kimisagara. Abakuru mwese muzi Karushara, yari umwicanyi ukomeye cyane ku buryo anahunga no mu nzira zose abanyuraga yagiye yica. Yafataga abatutsi, hari abo yagiye abamba ari bazima, hari abo yacaga imitwe akayimanika ku muhanda n'ibindi ubugome burenze. Wayoboraga segiteri ya Rugenge Nyirabagenzo Deta, nawe muramuzi mu bwicanyi hariya mu Kiyovu, kuri za Sainte Famille, kuri Sera n'ahandi hariya kuri Sempo. Efrazia Kamatamu wayoboraga Muhima, uyu nawe yabaye umujenosideri munini ukomeye. Ndetse we uyu Kamatamu biranatangaje kuko yari umuntu mu gitondo yazindukiraga mu misa za mu gitondo. Yajyaga mu misa buri gitondo ntiyayitangagamo,
agahora yambaye ishapure ariko mu bwicanyi ibyo yakoze ni bibi cyane. Abafaransa baramugani bakunda guca bavuga ngo l'habit ne fait pas le moine, naho kuvuga ngo umwenda si ugira umuntu. Uru rugero rwa Karushara nako rwa Kamatamu ni rumwe mu bigaragaza. We yaguye muri gereza arwaye Kigali. Icyo nsorezaho rero ahangaha nanone cyerekana uburyo hano muri mu cyari akarere ka komine ya Nyarugenge habaye ibikorwa bya jenoside n'itotezwa n'akarengane kakora abacuruzi b'abatutsi. Hari abacuruzi b'abatutsi batari bakeya. Ubucuruzi n'umwuga abatutsi bakunze guhungiramo, bigeraho bamwe bashobora no kugira amafaranga. Inkotanyi zimaze gutangiza urugamba rwo kubohora igihugu bigeze mu kwezi kwa 11/1990 hagiyeho itsinda ryashyizweho na komine ya Nyarugenge ryari rigizwe n'abantu 5 ngiye kubabwira. Barimo witwaga Uganishuri Jove wari inspecteur w'ubucuruzi muri Kigali, Urugema Royizi wari inspecteur wungirije w'ubucuruzi, Lieutenant Barinda Juvenal wari OPG wa gendarmerie mu mujyi wa Kigali, Bagomera Jean Pierre wari warigeze kuba burugumesitiri wa Nyarugenge icyo gihe waje gusimburwa na Bizimana Yohani, ndetse na Myarihe Gabriel nababwiye wari konse wa Nyarugenge. Noneho iri tsinda icyo ryakoze niki? Ryakoze igikorwa cyo kubarura imitungo yose y'abatutsi bari bafite muri quartier Mateus n'ahandi. Noneho basaba yuko urukiko rushyiraho ordonnance icyemezo cyo gufatira iyo mitungo. Bavuga ko iyo mitungo ngo igurishwa amafaranga avuyemo akajya gutunga inkotanyi. Noneho za stoke zo bazihimbira ko ngo izo stoke ngo abacuruzi b'abatutsi bangaga kuzigurisha abahutu kugira ngo bazicwe n'inzara, inkotanyi zizaze bihasange bibatunge, kandi nyamara barabifunze. Bituma amatariki yajyamo cyane, ariko hafatwa ordonnance yo gufatira iyo mitungo y'abatutsi 13. Amazina yabo dore ni Shadrack Kamanzi, Nahiro Jean Bosco, Musoni Tito, Rumongeroje, Rwakara Hermogene, Ntakirutinka Jean, Bayigamba Alexis, Kayihura Claver, Kaberuka Loyizi, Ruhamyambuga Paul, Wabahorana Deo na Kirenge Duhari. Imitungo bari bafite hano irafatirwa na leta babinyujije mu cyemezo cy'urukiko, kandi icyemezo cy'urukiko ngi umwanya nakibasomera. Colonel Renzaho yandikiye perezida w'urukiko rw'emezo rwa Kigali amubwira uburyo agomba kwandika icyo cyemezo, amagambo agomba gukoreshwa, na perezida w'urukiko abyandika koko uko Renzaho yari yabimwandikiye. Ikabereka rero ko ikijyanye n'ubwigenge bw'ubutacamanza ntabwo ari buhari. Kukirebana n'intwaro rero mu karere ka Nyarugenge hari raporo imwe mu zo twashoboye kubona, nibwira ko hari nyinshi. Segiteri Interahamwe zari zifite imbunda zaha nka Segiteri Gitega. Raporo yakozwe na conseiller igaragaza ko hari imbunda 32 zari zarahawe Interahamwe muri serire yitwaga Agatari, imbunda 31 zahawe Interahamwe muri serire ya Biryogo, imbunda 27 zahawe Interahamwe muri serire ya Kinyange, 23 muri serire ya Gabiro, 18 muri serire ya Rugunga, 15 muri serire ya Kigarama, 6 muri serire ya Muduha, 4 muri serire ya Gacyamu. Akavuga ko hari n'abandi bantu 20 atavuze amazina nabo bahawe izo mbunda na conseiller ubwe. Iyo uteranyije izi mbunda ziri muri raporo imwe gusa zahawe Interahamwe zo muri Segiteri Gitega ni imbunda 179 bazibahaye mu ntangiriro mu mpera z'ukwezi kwa 12 1993, bazikomezanya 94. Mvuga ko kwica byageze bafite amasasu, imbunda n'ibikoresho byabo. Conseiller Karushara nigeze kubabwira, uwe muri raporo yakoze Kimisagara yavugaga yuko imbunda yibuka kuko yari kubera ubugome n'ubusazi yari afite, hari byamurengaga. Bavuga ati imbunda nibuka natanze ni 39. Noneho akanandika ati icyitonderwa, hari abafite izindi mbunda ntashoboye kubona kubera impamvu zinyuranye. Ubwo nuko ko atari yashoboye kubabona kugira ngo ababarure atanga amazina yabo, ariko bari bahari. Nsoza rero nagira ngo ibi ni ibimenyetso bike rwose nyakubahwa meya bagaragariza uburyo jenoside yakorewe
abatutsi muri Nyarugenge yakora mu buremere, inzego kandi zose nta na rumwe rusigaye rubigiramo uruhare. Abashima igikorwa akarere kakoze cyo kwandika amateka, twizera yuko umushakashatsi mwabihaye azabikora neza. Hari ibyaduhaye turasoma tugaragaza ibikwiye kunozwa kugira ngo aya mateka ashobore kugaragara anabikwe. Nkaba narakangurira inzego zikoresha abashakashatsi mu kwandika amateka kujyamo reba abashakashatsi babishoboye. Hari abashakashatsi bubatse izina ntibanyumve nabi, ariko wareba ubushakashatsi bakora bujyanye n'aya mateka bahabwa n'uturere za minisiteri, ugasanga barabufefeka pe, usanga barashaka gukorera amafaranga ariko ntibinjire mu gikorwa cyo gushakashaka aya mateka ngo bayandike bayagaragaze. Ukabona birababaje, kandi ugasanga nibo bagenda batsindira amasoko yaho hafi hose. Bikwiye rwose ababikora kwita ku iki gikorwa, kuko aya mateka nituyandika nuwe mu mwanya mwiza tuzaba dusigiye abana n'urubyiruko. Mugira amahoro murakoze.